Ngirango nkuko mumaze kubyibonera namwe mu ka video kabanje ni imyitozo yasubukuwe uyu munsi aperero ikaba yasubukuye imyitozo kuri uyu wa kabiri yitegura amarushanwa ya Mapinduzi Cup ndetse initegura igaruka rya phase retour rya championnat y'icico cya mbere hano mu Rwanda ni Rwanda Premier League akaba ari ibyo tugiye kuba tuganiraho rero ngirango namwe mwabibonye ni imyitozo yakozwe higanjemo abakinnyi batandukanye tuza kugarukaho ndetse tuza no kukubwira impamvu nyinshi zigiye zitandukanye birumvikana tuze no gukongratiza cyangwa se no gushimira cyane uwitwa Lieutenant Colonel Richard Classe amaze kuba azamurwa mu mapeti byose nibyo tuba turebera hamwe bifite aho bihuriye na ekipe ya APR Football Club birumvikana cyane cyane kuri mwebwe tubana umunsi ku munsi mwahisemo gukurikira Sports and Art TV tubagezeho byinshi bitandukanye bikomeje kugenda bivugwa muri ekipe ya APR Football Club update zose niho muzikura ndetse ni na hano muzisanga birumvikana ubwo namwe tubanye bwa mbere cyo musabwa na kindi ni gukora subscribe ibintu bikarushaho kugenda bigenda neza cyane ibintu bikaba uburyohe 5 kuri 5 birumvikana aka kanya rero kuri uyu wa kabiri nibwo APR yasubukuye imyitozo ntago tuza guhita dutinda ubwo nakubwiye gukora subscribe we tubanye bwa mbere ntago dutinda twerekeza ishyorongi cyangwa se kuri stade ikirenga ni aho ekipe APR Football Club n'ubundi sanswe ikorera imyitozo ikaba yasubukuye imyitozo kuri uyu wa kabiri ari nkuko namwe mwabonye mu ka video rwose na ka video k'uyu munsi kwa kabiri nibwo APR asubuke rero imyitozo yitegura amajonga atandukanye yarimo Mapinduzi Cup ndetse harimo onana ni rushanwa na champion y'icico cya mbere mu Rwanda Premier League style igomba kugaruka ku itariki 12 z'ukwezi 12 z'ukwezi kwa mbere umwaka utaha birumvikana ni 2024 tugaruka muri retour APR ikazatangira ikina na ekipe ya Marine Football Club nk'ibisanzwe igihe cyose yazaba yitwe neza ikajyana ho ku mukino wa nyuma muri Mapinduzi Cup birumvikana umukino ugomba guhita uba ikirarane wa Marine
birumvikana ni AP rero yakoze imyitozo yakozwe n'abakinnyi benshi bakina hano mu Rwanda b'abanyarwanda birumvikana ngirango na video nkuko mwayibonye abakinnyi benshi na bakinnyi b'abanyarwanda mwabonye niyo mugabo Claude cyo kwishimira yagarutse mu kibuga niyo mugabo Claude nyuma y'igihe kinini afite ikibazo cy'imvune ni imvune akaba ari imvune yakuye mu mukino wa APR ya yanganyijemo na Kiyovu Sport kimwe kuri kimwe akaba ari ubwo niyo mugabo Claude yagize ikibazo cy'imvune uyu munsi nawe akaba ari umwe mu bakinnyi basubukuye imyitozo utagaragaye ngirango ni Prince Buregeya akabazo k'imvune yakuye ku mukino APR yatsinzemo Amagaju ibitego byose bigera kuri bitatu kuri ikimwe abakinnyi rero bandi na abakinnyi b'abanyamahanga nabo bikaba byitezwe ko rwose baza kugaruka vuba cyane nka Shibubu wari wibereye Tanzania Dar nawe byitezwe ko aza kugaruka abakinnyi nka bafite ambao macu kwemeka bari berekeje muri Nigeria nabo bagomba kugaruka Tadeo Ruhanga nabo bagomba kugaruka ariko ikiza kuri Tadeo Ruhanga muri aka karuko n'ubundi we yakomeje imyitozo akorana na ekipe ya Vipers n'ubundi babo muri Uganda akaba yarakoreragamo imyitozo ibyo byose akaba ari ibyagiye biranga akaruko n'ubundi rero imyitozo y'uyu munsi ni imyitozo yakoreshejwe n'umutoza wongishinzwe kongerera imbaraga ariwe umunyatunisia Adel Zarane mwabibonye namwe mu ka video ndetse akaba abatoza bakuru nkuko nabigarutse ku munsi wejo wo kuwa mbere abatoza bakuru bikaba biteganyijwe ko n'ubundi bazasanga ekipe Zanzibar bagomba guhaguruka ekipe bakayisanga Zanzibar n'ubundi bagiye mu irushanwa rya Mapinduzi Cup ibyo byose akaba ari bimwe mu bihari ubwo rero ni ukugarukana abakinnyi batandukanye birumvikana bambaye ntagendutse muri iki cyumweru nabo baratangira imyi barasubukura imyitozo uhari ni Pavel Nzira ngo sigaye hano mu Rwanda ndetse n'impamvu uyu mutoza Adel Zarane yasigaye hano nuko umugore we n'umuryango muri macyo umuryango we wose yawuzanye mu Rwanda ibyo ngibyo rero akaba ari bimwe mu byagaragaye mu myitozo y'uyu munsi igaruka rya niyo mugabo Claude ndetse n'igaruka rya n'ibizi Ramadan kimwe mu bintu byo kwishimira cyane abakinnyi benshi mwabonye batandukanye ni Bizimana Nike na mwabonye abakinnyi benshi mwabonye bagarutse mu myitozo ariko by'umwihariko abakinnyi b'abanyarwanda muri Rusange akaba nakubwira ibyo ngibyo rero kubijyanye n'imyitozo yo kuri uyu munsi ubwo indi myitozo n'ubundi rakomeza guhera uyu munsi imyitozo irasubukurwa ubwo ikindi nababwira nuko nanone twakishimira ko Lieutenant Colonel Richard Karasira yazamuye mu ntera akavanwa ku ipeti rya Lieutenant Colonel ubu ngubu ni Colonel Richard Karasira ibintu byose kaba ari byasohotse mu itangazo ryatangajwe na MINADEF ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame hari abasirikare yazamuye mu nzego birumvikana twe ntago tuza kubijyamo ntago tuza kujya mu madetaye menshi cyane kubijyanye n'uko kuzamurwa ariko icyo kwishimira nuko chairman wa APR Football Club yazamuye yagizwe Colonel birumvikana ikindi nitangazo wa Federation Mpira Maguru mu Rwanda ruka gusohora ejo bundi yasohoye itangazo rihangana n'ubundi yasohoye itangazo ndikandirebe itangaza imenyesha amakipe yose ko kwandikisha abakinnyi bigomba gutangira ubwo numvikana ni itangaza ubuyobozi bwa Ferwafa ramenyesha amakipe yo mu kicoro cya mbere n'icyakabiri mu bagabo no mu bagore ko kwandikisha abakinnyi babigize umwuga mu bagabo male professional registration period ni kuva ku itariki ya 26 z'ukwa 12 2023 kugera 27 z'ukwezi kwa mbere umwaka utaha wa 2024 mu gihe mu bagore nabwo no gura kuri 26 bikarangira kuri 26 z'ukwa mbere mu gihe n'ubundi ibindi byo ntago bifitano bihuriye na ekipe ya APR Football Club ahubwe mu kitwanirwa Federation Mpira Maguru mu Rwanda vuze ko tuboneho kubibutsa ko muri iki gihe cyo kongeramo abakinnyi buri kipe isabwe kongeramo gusa umubare w'ungana n'abakinnyi sigaranye mu bakinnyi 30 buri kipe yemerewe kwandikisha mu mwaka w'imikino mugire amahoro ibi bisobanuye ko rero APR iburamo imyanya ine igomba kongeramo abandi bakinnyi byibura bane kugira ngo yuze 30 igihe cyose yabigiye kongeramo abandi bakinnyi ubwo rero akaba nkaba nakubwira ko ari uko ibintu bihagaze kugeza kuri uyu munota njyewe nyemerera nkubwire nti ukomeze ugire ibihe byiza ndetse unakomeze kugubwa neza twe turagenda turebera hamwe byinshi bitandukanye ndetse tunagenda turebera hamwe amwe mu makuru mashya abakomeje kugenda ajya hanze by'umwihariko muri ekipe ya
APR Football Club muri rusange ibyo byose akaba ari bimwe mu bihari ndetse n'ibikomeje kugenda bivugwa amugire umunsi mwiza ndetse ukomeze no kugubwa neza cyane saba utarakora subscribe kuri MK kuri Sports and Art TV ya uri gucikwa na byinshi bitandukanye kandi byinshi byiza cyane muri equipe ya APR Football Club komeza ugubwe neza.